Ndabasuhuje, mbifurije kugira ibihe byiza kuri mwe mudahwema gukurikira GB Empire, isoko y'amakuru yubaka sosiyete. Uyu munsi wa RIB mu Rwanda rwatangaje ko rwataye muri yombi umupasiterine ukekwaho kwica Jackie, nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa, kandi benshi bakomeje kugenda bakoresha amarozi bakarimbura bagenzi babo. Ibi kandi byongeye gusubirwamo na Manzi Thierry, umuvugizi mukuru wa RIB mu Rwanda, avuga ko nyamara uwishe Jackie yakomeje kugenda akurikirana. Amagambo yababaje benshi mu Rwanda yakomeje kugenda atangazwa n'uyu mukobwa Jackie mbere y'uko ashyiramo umwuka. Byakomeje kugenda byumvikana ko ku isaha y'isaa 8 ku bitaro bya CHUB byakomeje kugira bitangazwa ko witwa Jackie yaje kuba yatangaza amagambo ya nyuma ari gushyiramo umwuka. Ni urupfu rwakomeje kugenda rubabaza benshi mu Banyarwanda, dore ko kandi benshi bakomeje kugenda bavuga amagambo mabi yakomeje kugenda ashengura benshi, nyuma y'uko bakomeje kugenda bashinja umukobwa Jackie gukoresha amagambo atari meza asenya sosiyete, nk'uko byakomeje kugenda byumvikanishwa n'uyu mukobwa Jackie yakomeje kugenda atangaza amagambo atari meza ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa. Kandi benshi bakomeje kugenda babona RIB ikomeza kugenda ijya mu birego bya Jackie mu magambo akomeza kugenda akoreshwa nawe. Benshi mu babyeyi bo mu Rwanda bakomeza kugenda babazwa n'amagambo akomeza kugenda atangazwa n'uyu mukobwa Jackie. Gusa kuri uyu munsi, nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa, uyu mupasiterine ushinjwa kwica Jackie akoresheje amarozi, byakomeje kugenda byumvikana ko benshi mu bagaragara muri showbiz bakomeje kugenda bica bagenzi babo. Kuri uyu munsi, nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa, benshi bakomeje kugenda bavuga ko uyu mugabo wari ugiye kubana na Jackie, ariko bikaza kurangira Jackie atandukanye n'uyu mugabo bamaze kwambikana impeta, nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa. Kandi urupfu rwa Jackie rwakomeje kugenda rushinjwa benshi n'amagambo ababaje cyane yakomeje kugenda atangazwa n'uyu mukobwa Jackie mbere y'uko yitaba Imana, nk'uko bimaze gutangazwa n'ibitaro bya CHUB bivuga ko umukobwa Jackie amaze kuba yakitaba Imana. Gusa ni inkuru yakomeje kugenda ishengura benshi, benshi bakomeje kugenda bagaragaza inkuru z'agahinda zakomeje kugenda zibabaza benshi mu Banyarwanda. Kugeza kuri uyu munsi rero tugiye kuba twarebera hamwe mu magambo akomeye cyane yakomeje kugenda ababaza benshi mu baturarwanda bakomeje kugenda bumva uyu mukobwa Jackie akomeza kugenda atangaza amagambo atari meza mbere y'uko yitaba Imana. Yapfuye ariko kubabara cyane mu magambo yakomeje kugenda atangaza, avuga ko abamwishe ari abapasiteri bazaga kumusengera mu rugo. Ndagira ngo benshi mwakomeza kugenda mwumva inkuru zakomeza kugenda zivuga ko hari abapasiterine cyangwa se abapasiteri bakorera Imana bakomeza kugenda bagaragara mu rugo kwa Jackie bagiye kumusengera, nk'uko kandi byakomeje kugenda bitangazwa n'umukobwa aravuga ko byashoboka ko ari umugabo bari bagiye kubana waba waramwishe, nk'uko yakomeje kugenda avuga ko uyu mugabo nyamara ubwo bari bagiye kubana bikarangira Jackie atamwiyumvishemo, nyamara uyu mugabo yatandukanye na Jackie ababaye cyane. Mu magambo yakomeje kugenda agaragaza, yavuze ko Jackie atazabaho imyaka myinshi cyane. Kugeza kuri uyu munsi rero, urwego rwa RIB mu Rwanda rwakomeje kugenda rukurikirana by'umwihariko abakomeje kugenda bashinjwa urupfu rwa Jackie, dore ko kandi benshi mu baturarwanda bakomeje kugenda bagaragaza inkuru z'akababaro zakomeza kugenda zigaragara muri benshi. Kugeza kuri aka kanya, nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa, Jackie amaze kuvamo umwuka ku isaha y'isaa 8, kandi nibwo byatangajwe n'ibitaro bya CHUB bivuga ko uwitwa Jackie yaba yitabye Imana. Kugeza kuri uyu munsi benshi mu baturarwanda bakomeje kugenda bagaragaza agahinda. Reka nguhe ikaze kandi aho uherereye hose mu bice by'isi bigiye bitandukanye kuri udahwema gukurikira GB Empire, isoko y'amakuru yubaka sosiyete. Reka nguhe ikaze kandi turebere hamwe mu magambo akomeje kugenda atangazwa n'uyu mukobwa Jackie yakomeje kugenda ashengura benshi mu baturarwanda. Kuri uyu munsi umukobwa Jackie byakomeje kugenda byumvikana ko yabarishwe n'abapasiteri, nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa n'abatari bake bakomeza kugenda bavuga ko uyu mukobwa Jackie nyamara nubwo yitabye Imana ariko yakomeje kugenda arangwa n'imico mibi, yakomeje kugenda atangirwa ubuhamya n'abatari bake mu Rwanda bakomeza kugenda bavuga ko Jackie yaba yarozwe koko. Nk'uko Jackie yakomeje kugenda bitangaza, bivuga ko yaba yishwe n'abo mu muryango we, dore ko kandi nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa, Jackie yakomeje kugenda agaragaza amagambo yakomeza kugenda atangariza mu mbwirwaruhame, bivuga ko Jackie yanga umuryango we, ndetse kandi avuga ko azarogesha umuryango we, bikavuga ko umuryango we wagize ubwoba ndetse kandi ukaza kwitanga Jackie ukahita umurogesha. Kugeza kuri akanya ariko kandi hakomeje kugenda humvikana andi makuru yakomeje kugenda atangazwa na bamwe batandukanye bakomeza kugenda bavuga ko Jackie yaba yishwe n'abapasiterine bakomeza kugenda ku musengero we mu rugo. Kugeza kuri aka kanya kandi urwego rwa RIB mu Rwanda rwakomeje kugenda ruvuga ko rubabajwe no kumva inkuru y'akababaro yakomeje kugenda ibabaza benshi mu Rwanda, nyuma y'uko hakomeje kugenda humvikana amakuru yakomeje kugenda ababaza benshi mu Rwanda. Byumvikanye ko umukobwa Jackie yitabye Imana azize uburwayi butazwi, nk'uko byumvikana Jackie kandi yakomeje kugenda avuga ko yakomeza kugenda ababara mu nda akamera nk'afashwe n'indwara y'ibise, bikarangira mu by'ukuri Jackie byongeye gukira, ariko nyamara hashira amasaha make cyane Jackie akongera gufatwa n'indwara y'ibisiribwa mu nda. Byakomeje kugira byumvikana ko iyo hataza kugira umuba hafi Jackie yari kwitaba Imana kera cyane. Byarumvikana ko iyo yamaga gufatwa n'indwara yahitagwaga hasi, nyamara bikaza no kurangira hatagize umubyura, byaza kuba byarangira yakitaba Imana. Gusa nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa n'uwo hafi, yakomeje kugenda atangaza ko Jackie yafatwaga n'indwara mu nda hakamurya cyane, akagaragaza ko ashaka kunywa amazi menshi cyane, bikarangira nyamara anyweye amazi menshi cyane atagira ingano, bikanatuma abyimba mu nda, nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa. bigaragazwa, abaganga batangaje ko uyu mukobwa Jackie yapfuye urupfu rwababaje aba baganga, nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa. Bamusuzumaga bakabura indwara, nyamara bareba mu nda bakabona harabyimbye, nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa. Jackie yarorojwe inda, nyamara agatwita ariko nta mwana afite mu nda, bikumvikana ko abarozi bakimpara, nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa. Nyamara ibi ngibi byakomeje kugenda byumvikana ko RIB mu Rwanda yakomeje kugenda ishakisha uwo wagize uruhare mu rupfu rwa Jackie. Nyamara nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa, byakomeje kugenda bibabaza benshi cyane, kugeza ko aka kanya umukobwa Jackie yapfuye ari kuribwa mu nda, agafatwa n'indwara y'ibise, ariko bikarangira bapimye indwara bakaba bayibura. Gusa ibintu nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa muri sosiyete byakomeje kugenda bibabaza benshi, kugeza kuri aka kanya uyu mukobwa Jackie utari guhumeka umwuka w'abazima hano mu isi, bikomeje kugenda byumvikana ko yamaze kuba yakitaba Imana. Mu magambo yababaje benshi yakomeje kugenda atangazwa n'uyu mukobwa Jackie ubwo yashiraga umwuka ku isaha y'isaa 8, byakomeje kugenda byumvikana ko abari bari muri hafi bakomeje kugenda barira cyane, bakarangwa n'amarira n'agahinda, byakomeje kugenda byisura mu mitima yabo. Byakomeje kugenda bitangazwa n'uyu mukobwa Jackie akomeza kugenda avuga ko abamwishe haba harimo uyu mupasiteri, harimo umuryango we cyangwa se umugabo bari bagiye kubana, bikarangira batabanye. Ariko kugeza kuri uyu munsi kandi Jackie yakomeje kugenda arira cyane, avuga ko ari kuribwa n'ubuzima, ashaka kwipfira. Gusa mu magambo yakomeje kugenda ababaza benshi, yapfuye asaba imbabazi bose yaba yarababaje, abo yaba yaratutse, ndetse n'abo yaba yaragiriye nabi muri showbiz n'ahandi muri sosiyete. Uko byakomeje kugenda bigaragazwa, Jackie yapfuye asabye imbabazi mu baturarwanda bose bakomeje kugenda bamufata nabi, anagira inama ikomeye cyane abandi basigaye ku isi, by'umwihariko harimo abakobwa babishura mu mico itari myiza, by'umwihariko iy'uburaya. Jackie yapfuye agira uti: nyamara ndagira bagenzi banjye inama bakomeza kugenda bishura mu mico itari myiza y'uburaya, ndababwira ko nupfa usambana utazigera ugera mu bwami bw'ijuru, ndetse kandi uzapfa nta nubwo Imana izigera ikwakira, uzapfa uri kubabara cyane. Urupfu mpuye rurambabaje cyane, nyamara nubwo mpfuye ariko baranyishe, napfuye ndimo kubabara cyane, nkomeza kugenda ntwita umwana ariko ngategereza ko mbyara bikanga. Uko byakomeje kugenda bigaragazwa, uyu mukobwa Jackie yapfuye urupfu rw'agashinyaguro, ni urupfu rwakomeje kugenda rubabaza benshi mu baturarwanda, nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa. Kandi Jackie yakomeje kugenda ababaza benshi mu baturarwanda, kugeza kuri aka kanya ubwo rwa RIB mu Rwanda rwakomeje kugenda rukora iperereza, ruvuga ko nyamara uwishe Jackie ashobora kuza kumenyekana. Nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa mu baturarwanda benshi cyane, baravuga ko Jackie yaba yishwe n'umugabo we cyangwa se umuryango we cyangwa se umupasiterine. Nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa kandi Jackie yakomeje kugenda apfa ababara cyane. Gusa mu mazina yakomeje kugenda avuga, yavuze izina ry'umugabo we bari bagiye kubana, ariko bikarangira Jackie yanze uyu mugabo, avuze ko atazi gukora imibonano mpuzabitsina mu buriri, akomeza kugenda amutobanga. Gusa andi magambo yakomeje kugenda avugwa na Jackie yakomeje kugenda avugwa n'uyu mugore. Jackie mu by'ukuri yapfuye atangaza uyu mupasiterine, avuga ko yaba ari we umwishe. Jackie kandi yongeye gupfa atangaza umuryango we ko wari we umwishe. Ibi kandi bikaza no gukora iperereza mu by'ukuri rikaza no kuba ryayobera uwaba wishe Jackie by'ukuri. Nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa, Jackie yapfuye atangaza abantu batatu, umuryango we, uyu mugabo bari bagiye kubana, ndetse n'uyu mupasiteri byumvikana ko waba ari we uhotoye Jackie. Yapfuye urupfu rw'agashinyaguro. Kugeza kuri uyu munsi uyu mukobwa Jackie yakomeje kugenda abaza benshi, nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa koko ni urupfu rw'agashinyaguro, ni urupfu rwakomeje kugenda rubabaza abaturarwanda benshi kugeza kuri iyi saha.